ese wasiri muri staff ho amakuru ngiraho muri muri uribuka ko hari hari survey yabaye mu bakinyi b'ikipe ya Rayon Sports twabigarukagaho ku munsi w'ejo bavuga umwe mu bari mu buyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports ababaza uko babona umutoza bafite aka kanya nyine wari uyoboye ikipe ya Rayon Sports nk'umutoza mukuru amakuru ngiraho yoherereza igitekerezo uvana umubwiye ngo ruvumba zagaruka kuwa kane kuwa kane uyu wa kane uwa kane w'icyumweru gitaha ubwo azaba ari ku itariki ya kane z'ukwezi kwa mbere nawe yatanze view ye nkuko abona umutoza arabwira ati ariko njyewe ku giti cyanjye uyu mutoza turi gukorana nk'umutoza mukuru
nakaruko ko kugira ngo bagire ibyo bashyira ku murongo ikipize kugaruka byibuza kuka kagarutse mwabyemera mutabyemera namenye Patrick wabyemera utabyemera gufata umuntu bita Muhammad Wade ngo akomezanye n'abakinnyi ba Rio ubwawe
Mohamed wa de kuchina shakwa soza fazari. Habgo wakuri kwa numutoza muri fazari.